Uri umucuraguzi, uri iki muri ibyo ngibyo? Rero nari mfite ikibazo, mvuye iwacu mu cyaro. Vuga cyane sha, turabizi ko muzi kuvuga. Ukagera hanze. Vuga cyane. Iyo mitwe ntabwo ikikora muri Kigali. Vuga cyane, mbwira ikibazo ufite. Ubundi bakwita nde? Banyita Muteteri. Muteteri, uturuka he? Nturuka i Rwamagana. Ariko ko Mana yanjye Rwamagana. Reka nkubwire. Undi akazi ko mu rugo ugakora. Ni ukuri kw'Imana wakoze ntagashobora. Nubwo wasaga nk'igisambo ariko uvuyemo umuntu. Tugende ibi turabivuganira mu gikari. Ihute. Gira vuba Kigali baba bari kwihuta. Ubundi uturutse ko nkumuye nawe uri kuzenguruka karitsiye yacu, ntabwo uri igisambo. Uturutse iwacu mu cyaro. Umva rero, guhera ubu ngubu ugiye kujya umfata nka bosi, ako gasuzuma ntabwo kakubesha i Kigali, urumva? Ubundi se uri kugenzwa iki nina iri joro? Nari iwacu uje guhiga akazi, nabuze ahantu ho kurara. Nta muntu waguhamagaye se? Ako ugize n'amahirwe, urabona nta hantu ufite ho kurara, kandi hano dukeneye umukozi. Mabuja yari yantumye umukozi, uri yuje mu gihe cyiza. Ahubwo ndamubwire, mama yari yambwiye ko ari bwonyohereze umukozi. Wowe ugiye kugenda ubwire mabuja hariya ko tuvuka hamwe, duturanye, uri uw'i Karongi. I Karongi. Kandi sinkunda abantu wansubirishamo. I Karongi. Ugiye kujya umfata nka boss, urumva? I Karongi, kandi witonda, uvuge ko uri umwana mwiza, ibintu byose bakubaza ubisubize neza, urumva? Uvuge ko tutuye ahantu hamwe kugira ngo bakwizere, kuko nutabikora uko mbikubwiye ndagusohora igipangu. Tugende, ihute. Ureke ibintu byo shiri, wajya ureka kuba busy muri phone. Ko se muhu, ibyo twagutumye biri? Ahubwo ndagiye ku muhanda, mbamuye na wa mukobwa wambwiraga ngo umukozi. Uvuga ati reka ibyo kunywa nubwo mbibuze nkuzanire umukozi. Umwana wo muri karitsiye yari yabuze aho arara, wamuha akazi. Iyo ubanza se ukazana icyo kunywa, hama wenda akakurindira mukazana. Reka buriya nuko boss yanteye umusego, kimwe mwantumye ntabwo nabimenye. Karwose akabigasekwa nk'akeza. Sha wenda ndabona noneho rwose ntabwo nanakwihanganira n'ayandi mezi nk'abiri. None se muri kumeza umwuka pe. Mabuja muzane. Wenda wakihanganiriye nyota. Muzane nta bibi. Kiriya koko. Ubundi shiri kari agahungu, ubundi ahantu wagakuye bakubwiye ko ari kazima. Ni wowe mwimenyereza ariko. Niba se mwimenyereza wowe ukoze iki? We ntakumenyereye se ubu? Ese tutari kwinjira? Ntabwo ninjira umuntu wa hano mukuru atanyinjije. Uturutse? Wakinjiye? Uyu mukobwa tuzashukana. Injira. Akaza k'abakobwa karagwira. Mabuja. Oui. Uyu mukobwa yanze kwinjira ngo ino mwinjize. Kibuze mwinjize, mwamubwiye se kwinjira? Yabyanze. Wakinjiye. Ngaho da. N'uyu se? N'uyu nguyu. Bite? Umwana amakuru? Neza. Hey, ko wanze kwinjira se? Ngiraga ngo umuntu mukuru wanaza amfata njyane mu nzu. Wari ufite ubwoba bw'iki? Ese mabuja, uyu mukozi urareba atashobora guteka. Uyu mukozi? Ntabwo mbizi. Nta kibazo nazi. Yashobora kubusonga. Injira mu nzu urata nta kibazo. Ibindi turabivugira mu nzu, ariko se uragira ngo tumuheze hano? Do karibu. Mabuja araba atarya ibiryo byinshi. Kumara yanjye wowe ibintu byose ninda. Ubu inda yawe igihe yaririye wari wabona yahaze. Ujye ni igitibu ubupakira. Ubu se nari nazana inda nk'iya bose. Abakire b'iki gihe nabo. Abantu baravuga nawe ukavuga koko nta soni. Maburongo ni nakuno wangurira agapfukamunwa nkajya nkamba nanjye njya binshimisha. Ubundi akagahungu kameze gute? Ndakora neza mabuja. Nta buro imwe ibura mu mutwe koko mu by'ukuri. Okay. Rekera. Umva rata sister. Nzajya mbikwigisha ibyo bindi byose utazi, sibyo? Kwanza kabo. Undi wa mugani oya nabaretse hari ibintu ngira ngo tuganire muri kumwe muri babiri gutya. Ubwo turaba turi bane. Ikintu cya mbere na mbere ngiye kohereza amabwiriza. Nta gakungu kanyu mwembi mu gihe tudahari hano. Kuza gusanga ngasanga muregeranye muri kumwe muri mu dutiku twa tundi twabakoze mwese nuguhita mbakata kandi nkanabirukana. We wazibye. None nibamwirukana kubera ko mwafatanyije cyangwa ugasigara uri nkana. Ariko nako hari igihe nkarakara kano gahunga nkagera aho nkumva ngafitiye n'impuhwe ngaseka. Niko iwanyu bagutoje ikinyabupfura ubundi? Watoje umwana ikinyabupfura avukiye muri ona. Reka nivugane rata nawe sister, cyane cyane ni nawe w'ingenzi nkeneye. Yegere imbere. Mwiriwe abantu. Mwiriwe. Mukingura ariko. Buri gihe munyumvishe nze kwikiza umutekano ko mukinga. Mwiriwe. Mwiriwe. Amakuru ni meza. Ese ko mutangikira umutekano bimeze gute? Nta mafaranga nari nabona. Amafaranga wari wabona? Ntayo. Reba igihe cyose gishize ibigori byanyu nta muntu byiba, umutekano ni wose ahangaha mu mudugudu wanjye, ariko ntago mubasha kwishyura umutekano. Nazungu wawe na bino bigori byeze. Mudate rero ahangaha muri runo rugo uri kurureba uko rungana, ntabwo yagutembereje ahantu hose mu byumba hehe hose. Ego sinzigere nsanga amatuwarete asa nabi, sinzigere nsanga hano muri salo hasa nabi cyangwa se mu byumba, njye nsanga ibyumba byose bishashe. Apana icyabande icyabatwebwe, ujye usasa ibindi byose, sibyo? Cyane nzajya nkibasase. Uri kumva? Kandi ikindi kigeretse nta mwana dufite anganga zakugora. Ubwo bivuze ko abakozi bacu twajyaga tubahemba 20,000 bo mu rugo hano, ariko wowe tugiye kuguha 15 kuko urumva akazi ntabwo kazi, nta kintu kimwe uzi. Numara kubimenya udukorera fresh nzahita nkongeza, sibyo? Ikindi kandi ujye ugira isuku. Singagiye numva ndi kumva wenda nk'agahuyu ukuntu atangiye kugukoraho we. Izo ngeso ntabwo nzikunda, sibyo? Uri kumva? Ikindi kandi wirinde ubuhungu bwo muri karitsiye hano, ujye uguma aha ngaha mu rugo. Ubwo bwanyinjirana ute? Ukora akazi neza. Wowe nakubwiye ngo iki? Wenza neza ukaguru wowe. Akaze yemuhu. Umunsi rero ntongeye kugusekera nibwo uzahita umenya uwundi we. Uzajya uziba mu gihe ndi kuvuga. Ubu se ni ikihe kinyabupfura uri gutuma uyu nguyu yakureberaho kandi abona ari wowe wasanze? Si wowe wamuzanye? Mva no mu maso. Ikintu cya mbere na mbere nawe ni wowe wamutanze hano, ni wowe uzi akazi neza. Mu gihe nahari ujya umutoza kandi ukamuvunisha, sibyo? None se mabura ko hagiye mva no mu maso. Byo gutoza buranyongera. Amafaranga yawe ntabwo wayabonye ubundi. Mva imbere. Nawe ugendere rata, ujye ugira isuku. Abakobwa bagira isuku, sibyo? Abakobwa barangwa n'isuku. Ujye ugira isuku hano mu rugo kandi nawe wiyiteho use neza, sibyo? Sanga ugenda. Nta kibazo ufite cyo kumbaza wowe? Ese uzajya umpa? Oya urayama. Urayama ahubwo reka nkubwire, reka nkukingirane uzava amahanga hari uko munyishye umutekano. Yewe kingura wa kigabo, kingura.